Ministre w'ibidukikije Dr. Mujawamariya Jeanne d'Arc akaba n'imboni ya karere ka Nyabihu mu gusura site zicumbikiwemo abasenyewe n'ibiza mu karere ka Nyabihu. Dr. Mujawamariya ubwo yari ari kuri site ya Rambura arakurikizaho site ya Jomba. Mu gihe twageraga kuri site ya Jomba icumbikiwemo abasenyewe n'ibiza, imbere y'ibiro by'umurenge hari hari kugenda harundwa matora zari ziri gukurwa mu biro by'umurenge, ariko abasenyewe n'ibiza bacumbikiwe kuri iyi site bari kugenda biyandika bagahabwa amatora batigeze bahabwa. Ni ibintu bamwe bavuga ko bazihawe ari uko basuwe na ministre ngo yataza ntago bari kuzazibona. Ko none se bigaragaye ko baje kubasura abariho bazibona. Ni ikibazo cyane. Iyo bataza ntazo bari kubona. Wonyine abashaka kuzirimanganya abayobozi batabasura bakazifunga. Ubwo ni nk'ubusambo bashatse ngo kutukora mu ngovu ngaho. Uko badukora mu ngovu kugira ngo ibitugenewe bitewe n'ibiza twahuye nabyo bigafata abandi. Umwana ashobora kugwara imibu k'ibyo ngibyo. Aba ari ikibazo kuko batagwaye maturuka ajyamo hasi, ufite nk'umwana yagwara malariya, mbese urukumva ari ikibazo gikomeye cyane. Mugakora ubuvugizi kuko nyine iyo abayobozi bataje abayobozi bahita babyifunga. Gute? Kubera ko ubwo urukumva ko none se bigaragaye ko baje kubasura abariho bazibona. Ni ikibazo cyane. Iyo bataza ntazo bari kubona. Perezida yarabitanze umubyeyi wacu, none rero ntibari bazibahaye bari bashaka kuzibiba. Bararenganye kubera ko perezida yasohoye matero z'abaturage ntibazibahe. Ku ruhande rwa ministre w'ibidukikije Dr. Mujawamariya Jeanne d'Arc akaba n'imboni y'aka karere ka Nyabihu, imbere ya mikoro za radio na televiziyo Flash yavuze ko batigeze bahabwa amatora ari uko yabasuye ngo ahubwo nuko ari bwo zari zikiza. Bari barayabimye ubwo ngubwo nuko yarakiza. Bavuga ko bayabahaye kubera mwarimu basuye. Oya, none se abandi ntibahageze ubwo yarakiza mu nzira? Erega ntabwo leta yakwima umuturage wayo, kuko ari imishahara duhembwa, ari imibereho myiza y'igihugu, buriya byose bihera kuri uriya muturage. Ntabwo babahaye matora kubera njyewe, nta ruhare mbifitemo na ruke. Matora zari zikiza nk'uko hari n'ibindi bikoresho bikiza, hari amabaro y'imyenda akiza. Ibyo byose rero ni ukugira ngo uriya muturage aho tumucumbikiye ubu ngubu abeho neza. Nta ruhare na rukeya mfite kuba bahawe matora rwose. Muri rusange ministre w'ibidukikije akaba n'imboni y'akarere ka Nyabihu yasabye ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu kwegera abacumbikiwe muri site zigiye zitandukanye zo muri aka karere ka Nyabihu kugira ngo barusheho kumenya imibereho y'abacumbikiwe muri izi site ndetse no gukemura ibibazo byabo. Umuhoza Honore, Flash TV, mu murenge wa Jomba ho mu karere ka Nyabihu mu burengerazuba bw'u Rwanda.